ntushobora kwiyambura uwo muntu. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugezweho na Association Modeste et Innocent Ami. Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo. Ubuntu. Ikaze muri iki kiganiro Ubuntu. Muri kumwe nanjye Kalisa Evariste, wateguriye nkaba ngiye no kubagezaho iki kiganiro, aho tuganira ku kamaro k'ubuntu mu bihe bikomeye. Muribuka ko hari ikiganiro twagejejeho kivuga ku kuba responsable cyangwa se kuba indabibazwa, cyangwa se mu yandi magambo kumenya kwirengera ingaruka z'ibyo uvuga n'ibyo ukora, cyangwa se gusohoza inshingano ushinzwe ukabikora uzi ingaruka nziza cyangwa se mbi bishobora kukugiraho. Niba utaranacyumva nacyo uzacyumva, kuko nacyo kiri ku rutonde rw'ibiganiro Ubuntu tubagezaho. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Twarebeye hamwe ibijyanye no kuba responsable mu byo umuntu akora byose, cyangwa se kumenya neza inshingano ufite ukazisohoza uko bikwiye uzi n'ingaruka bishobora kukugiraho. Mwumvise ko ibi umuntu abishobora mu gihe yamaze gukura mu buntu, akarenga urwego rwa rukurikira izindi nabona, akagera ku rwego rwa nyirizina cyangwa se urw'Imana y'i Rwanda. Nk'uko mwabyumvise, umuntu responsable ntashobora kubiba amakimbirane ahari, kuko icyo akora agikora azirikana ku ngaruka cyamugiraho n'izo cyagira ku bandi. Naho mu kiganiro cya none turumva ko uyu muntu responsable ni ukuvuga yakuze mu buntu, yitwara mu bihe bikomeye. Aha twavuga nko mu bihe by'intambara, mbese no mu bindi bihe aho amagara aba yatewe hejuru. Uyu muntu wakuze mu buntu, mu gihe abandi baharanwa no gusama amagara yabo, waharanira gusama y'abandi atitayeho ko amagara ye yahasigara mu gihe aharanira kurengera y'abandi. Ibi ni byo mu kiganiro cya none tugerageza gusobanukirwa ku buryo burambuye. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Nitwa Bizimana Jean Baptiste, nkaba ndi umuhuzabikorwa wa Association Modeste et Innocent. Bizimana Jean Baptiste, umaze kubibwira, ni uri budufashe gusobanukirwa n'isanganyamatsiko dutera uyu munsi, ari ubuntu mu bihe bikomeye. Tubahaye ikaze. Ngo mu bihe bikomeye, umuntu ukuze mu buntu ntihagaragariza kamere nyirizina ya muntu. Ese ubundi kamere nyirizina ni iki? Nk'uko Baptiste abisobanura, ngo kamere nyirizina ya muntu iri imbere, kuko burya ngo umuntu agizwe na babiri. Uwo tubona inyuma utwikiriye muntu w'imbere, uremye mu ishusho ry'umuremyi, ari we Ami, ivuga ko arangwa n'ubuntu. Ubuntu rero buranga uyu muntu, ngo igipimo kibugaragaza n'ibihe bikomeye. Reka Baptiste abibasobanure mu buryo bwimbitse. Ubundi nk'uko muri Ami dukunze kubivuga, amateka abereyeho gushotora abantu ngo bagaragaze abo bari bo nyirizina. Bityo uburyo bayitwayemo nabwo bugaragaza niba abantu baza bari bo nyirizina cyangwa niba baribagiwe. Mu yandi magambo, igipimo cy'ubuntu kigaragazwa cyane cyane n'uburyo abantu bitwara mu bihe bikomeye. Si amateka gusa ariko. Ikitubayeho cyose cyangwa ikibaye ku bandi cyose kiberaho kudushotora ngo tugaragaze abo turi bo nyirizina. Uwashaka yavuga ko umuntu wese arimo babiri. Hari jyewe abantu babona, wavutse igihe kiniki, avukira kwa runaka, utuye aha n'aha, ukora ikiniki n'ibindi. Uyu ariko ahishe jyewe nyirizina cyangwa muntu w'imbere utagaragarira amaso. Muntu w'imbere cyangwa se jyewe nyirizina ni uremye mu ishusho no mu misusire y'umuremyi, noneho muntu ugaragara akaba mubereye inturo. Abo turi bo rero nyirizina si abandi, turi abana b'Imana basangiye kamere nayo. Kandi nubwo twambaye ibihu binyuranye, twese kamere yacu ni imwe. Mu yandi magambo, twese turi umwe, ku buryo ibidutandukanya ari baringa. Amateka rero iyo ava akagera, abereyeho kudushotora ngo tugaragaze kamere Imana iturimo, twitwara nkayo ubwayo, cyane cyane mu bihe bikomeye. Urebye intego y'ubuzima ni ukugaragaza ikuzo ry'umuremyi mu mateka, ni ukuvuga ukuhaba kwe. Amateka rero abereyeho kudufasha kurenga babona, tukareka nyirizina uturimo akabonerana muri twe. Ni nabwo butumwa Ami yihaye, gufasha abantu kurenga babona bakaba Imana z'i Rwanda, bagaragaza ikuzo ry'Imana uyu munsi aka kanya.
amiyemeza ko intego yo kubaho ari ukuba Imana y'i Rwanda, ukitwara nkayo ahuri mbese ukahayibera. Kwitwara ukundi ni uguhusha intego yo kubaho. Ese ubuntu umuntu yabugaragaza ate mu bihe bikomeye? Abugaragaza akora iki? Ariko Batiste arabanza ababwire muri make bimwe mu bihe bikomeye umuntu ashobora kunyuramo muri urugendo rw'ubuzima. Ibihe bikomeye birimo ingeri nyinshi. Igice cya mbere ni igihe amagara yatewe hejuru, ubuzima buriho bupfushwa ubusa. Aha ni nko mu bihe by'intambara, mu bihe by'ubwicanyi ndengakamere nka jenoside, mu bihe by'ibiza bikomeye nk'imitingito, indwara z'ibyorezo n'ibindi. Ibihe bikomeye nanone bishobora kuba igihe uburenganzira bwa muntu buhonyorwa. Uburenganzira bwo kwisanzura, bwo gutanga ibitekerezo, bwo gutunga, bwo gusengera aho ushatse, bwo kugira igihugu barizwamo, bwo gutekana n'ibindi. Muri make, igihe umudendezo wa buri muntu ubangamiwe. Umuntu nanone ashobora kuba mu bihe bikomeye igihe cyose akeneye umuntu umutabara. Tuvuge arwaye, akennye, afunze, ashonje cyangwa se afite inyota, yambaye ubusa, atagira kivurira, mbese akeneye umuntu umuba bugufi. Urangwa n'ubuntu rero yitwara ate muri ibi bihumaze kwita ibikomeye mu buzima bwa muntu? Kugaragaza ubuntu mu bihe bikomeye ni ugufata iya mbere mu kurengera ubuzima mu bihe bikomeye binyuranye tumaze kuvuga. Muri make ni ukugaragaza kamere Imana ikurimo imbere y'abayipfukiranye, ugamije kubakangura, kurengera urengana cyangwa se gutabara ubikeneye. Kuko kamere nyirizina ya muntu nk'uko twamye tubivuga, si inabi, si n'urwango, si ukubiba amacakubiri n'imiboroga hunyuze. Kamere nyirizina yacu ni urukundo, ni ineza, ni ukubiba ibyishimo aho tunyuze hose, ni uguhoza abababaye kuko turemye mu ishusho ry'Imana. Kugaragaza ubuntu mu bihe bikomeye kandi ntabwo ari inzozi, kuko hari ingero z'abantu bagiye babigeraho hirya no hino ku isi ndetse no mu gihugu cyacu. Izi ngero Batiste akomojeho z'abantu bagaragaje ubuntu mu bihe bikomeye nizo agiye gukomeza baha. Nimutega amatwi mwumve uburyo abantu bitwaye, namwe babera urugero rwiza. Inyuma y'aka karirimbo kadufasha kuzirikana ku buryo tumaze kuganiraho. Batiste, noneho nuva komeza uduha zimwe muri izo ngero. Reka duhera ahandi tuze kwikuza iwacu. Muri Amerika, Pastor Martin Luther King yaharaniye uburenganzira bw'abirabura kugeza ubwo yemera guhara ubuzima bwe. Ubisi yose imufata nk'intwari igaruka bahunga. Twe muri Ami tumufata nka rumwe mu ngero z'abantu bari basendereye ubuntu n'ukuri mu gihe cye. Mbere y'uko yicwa, yari yarahanuye ko amaherezo Amerika izazuka, Abanyamerika bakabana mu bwubahane no mu buringanire nk'abavandimwe, nk'uko itegeko nshinga ryabo rihamya ko abantu bose bavuka bareshya kandi banafite uburenganzira bungana. Ubwo buhanuzi bwe bwarasohoye ku buryo ubu bitakiri igitangaza gusanga umwirabura mu buyobozi bukuru bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu Buhinde tuhasanga urugero rw'umugabo witwa Gandhi. Uyu mugabo utari ufite ibigango yarwanyije akarengane abakoloni b'Abongereza bagiriraga Abahinde, kugeza ubwo igihugu cye akigoboteye mu minwa y'abanyamahanga agihesha ubwigenge. Ubwo amaraso yamenekaga hagati y'Abahindu n'Abayisilamu, nyamara bose ari abavandimwe bari baranafatanije kubohora igihugu, yahagurukiye kubunga, bimuviramo kwicwa n'abatarakundaga ubuvandimwe n'ubumwe. Nyamara ariko ubisi yose mufata nk'intwari n'urugero rw'abantu bashoboye gutsinda inabi bakoresheje neza. Tugaruke muri Afurika. Mandela yaharaniye ku ivangura ry'amoko ryacika muri Afurika y'Epfo, politiki mbi ya apartheid ikavaho, umwirabura nawe akagira ijambo mu gihugu cye. Yafunzwe imyaka myinshi ariko intego ye ayigeraho, ubafatwa nk'intwari n'inyangamugayo ku isi yose. Tugarutse iwacu mu Rwanda, hari abantu bashyizwe ku rutonde rw'intwari kubera ko bagaragaje ubuntu mu bihe bikomeye kugeza ubwo bemeye no guhara ubuzima bwabo. Hari nk'umwami Rudahigwa
cyangwa se Fred Gisa Rwigema wafashije impunzi gutahuka. Usibye nabo kandi, vuba aha mu gihe cya Jenoside y'Abatutsi nabwo hari abantu bamwe bemeye guhara ubuzima bwabo aho kugira uruhare mu icwa rya bagenzi babo. Hari nk'umubikira witwa Felicita Niyitegeka wanze kwitandukanya na bagenzi be. Hari n'abandi bantu benshi bagiye bagaragaza ubuntu mu gihe cya Jenoside. Hari abantu bahishe abantu kandi bazi neza ko bashobora kubizira bo n'imiryango yabo. Hari abagiye bagirira neza abahigwaga, babafungurira, babereka aho bashobora kunyura ntibahure n'abagome, bikaba byaratumye barokoka ubu bakaba bariho. Mu gihe cy'abacengezi, abana b'Inyange bemeye kwicwa aho kwitandukanya n'abavandimwe babo. Kurami ngo ibikorwa nk'ibi bigaragaza ubuntu mu bihe bikomeye n'iby'igiciro, kuko ibifata nk'urugero rukomeye cyane cyane ariko ku rubyiruko no ku bantu bahemutse, kuko bibatera ipfunwe ry'ibi bakoze bakagira ishyari ryiza. Nk'ishyirahamwe ryihaye kubungabunga ubuntu mu bantu, Ami ibikorwa nk'ibi biha agaciro gakomeye. Ndetse mu rwego rwo kugira ngo bimenyekane, bibe byanabera ingero abakiri bato, batozwe hakiri kare kwitwara neza mu bihe bikomeye no kurengera ubuzima igihe cyose, twagerageje guhuriza mu matsinda abarokotse bo mu tugari tumwe na tumwe two mu karere ka Huye hamwe n'ababafashije kurokoka, maze ayo matsinda tuyita inganzo z'ubumwe n'ubwiyunge. Ikigamijwe n'uko ayo matsinda ahabwa ubushobozi bwo kugira uruhare rufatika mu rugendo rwo kubaka ubumwe n'ubwiyunge by'Abanyarwanda, cyane cyane ko agizwe n'abantu b'inyangamugayo. Ukubaho kwayo ni icyitegererezo gikomeye ku bantu bose, cyane cyane ku rubyiruko no ku bantu bahemutse. Ni icyitegererezo cy'uburyo umuntu yitwara mu bihe bikomeye. Urubyiruko azarufasha kubona ko kugira neza mu bihe bikomeye ari byo bihesha umuntu ishema, abahemutse nabo abafashe kugira ipfunwe n'ishyari ryiza bitume bacika ku bugome bwabo. Nitwa Kanani Simeo, ndi umwe muri abo bantu bahisha abandi igihe cya Jenoside. Nitwa Mukankwezi Verasira, nkaba nkomoka mu murenge wa Rwanira, ndi umwe mu bahishwe. Nitwa Mukandikizi Tasiana. Baturutse he? Mu murenge wa Ngoma, mu kagari ka Matyazo. Aba ni bamwe mu bagize ayo matsinda y'inganzo z'ubumwe n'ubwiyunge. Aha bari mu mahugurwa mu rwunge rw'amashuri rw'iButare, Groupe Scolaire Officielle de Butare. Iki ni ikiganiro twagiranye. Naje mu rwego nk'umuntu wahisha abandi. Uwo wahisha yaba ari aha ngaha? Ntabwo bashoboye kuza, ariko barahari benshi barenga 18. Ndi umwe muri abo bantu bahisha abandi igihe cya Jenoside. Waba warashoboye guhisha nk'abantu bangana iki? Nahisha abantu batatu. None rero nk'umuntu washoboye gukora icyo gikorwa, wumva waratewe n'iki kugikora? Icyanteye gukora icyo gikorwa ni ikintu cy'impuhwe nagize ku mutima. Nabonye abantu bapfa bazira ubusa, batemagurwa bakubitwa amahiri, nibaza ko nanjye mfite umubiri, mfite amaraso, nanjye nshobora guhura n'icyago nk'icyo. Ndavuga nti bariya abantu barimo bapfa bazira ubusa, ngiye guhisha abantu, nibiba ngombwa nzapfane nabo. Kuri iki kiganiro ubuntu, Ami mu ijwi ry'umuhuzabikorwa wayo irakwibutsa ko atari mu bihe by'intambara cyangwa se ibindi bihe twakwita ibidasanzwe kugaragaza ubuntu biba bikenewemo gusa, ngo no mu buzima bwa buri munsi ibi ni ngombwa, kuko byanze bikunze abantu bakeneye kugobokwa n'abandi baba bahari kandi bikaba bihoraho, kuko ari ko ubuzima bwubatse. Si igihamagara yatewe hejuru umuntu agomba kugaragaza ubuntu gusa. No mu buzima busanzwe ni ngombwa kwitoza kugaragaza ubuntu igihe cyose bibaye ngombwa. Tuvuge igihe ubonye nk'umuntu arengana, haba mu matagisi tugendamo, haba mu mavuriro twivurizamo, haba ku misozi aho dutuye, ntituruce ngo turumire, ahubwo tugaharanira kumurenganura. Si aho honyine gusa ariko umuntu ashobora kugaragaza uwo ari we nyirizina. Muri iyi si turimo, ubuzima bwubatse ku buryo buri gihe hahora hari umuntu ukeneye gutabarwa, ndetse hari n'umuntu ushoboye gutabara. Inzara, inyota, indwara, uburoko, ubukene, itotezwa n'ibindi, nabyo ni ibihe bikomeye bihamagarira buri wese kugaragaza uwo ari we nyirizina atabara babirimo.
ivanjiri yo inavuga ko urubanza rwa nyuma ruzashingira ku buryo umuntu azaba yaratabaye abari mu kaga. Kandi rero niba ari uko bimeze, kugira neza ni itegeko ry'ubuzima. Gusa ariko kugaragaza ubuntu mu bihe bikomeye ntibipfa kwikora. Batista atariko ibi ntibipfa kwikora kuko bisaba ko umuntu aba afite icyo murame bita amaboko mahire aranga umuntu wakuze mu buntu. Bisaba ko umuntu aba yifitemo icyo twita amaboko mahire ayaranga umuntu wakuze mu buntu. Kuko nka wa wundi twita rukurikira izindi, ni ukuvuga umwe urangwa n'ubwoba no kumvira yigura, ntashobora kwigiramo amaboko mahire yatuma agira ubutwari bwo kurengera abandi mu bihe bikomeye. Uwo twita babona nawe ni ukuvuga wa wundi urangwa no guharanira inyungu ze n'izabo yitabe gusa, bityo ntatinye guhutaza abo yita abanzi, ntashobora kwigiramo amaboko mahire yatuma arengera ubuzima nta kuvangura. Nyirizina n'Imana y'i Rwanda nibo bonyine bigiramo imbaraga zihagije zituma bagaragaza ubuntu mu bihe bikomeye. Aha rero ni ngombwa kubanza ugasobanura icyo wise amaboko mahire n'akamaro kayo muri ibi bihe twabonye nk'ibikomeye. Amaboko mahire cyangwa bonne puissance mu Gifaransa, tugenekereje twavuga ko ari ubushobozi cyangwa se imbaraga zo gukunda ubuzima, zo gutanga ubuzima, zo guteza ubuzima imbere no kuburengera kabone niyo byaba bisaba ko ubwawe bwahasigara. Ubwo bushobozi bwigaragaza mu masura atatu y'ingenzi twita amasura remezo y'amaboko mahire. Ayo masura ni humure cyangwa assurance cyangwa non-peur mu Gifaransa. Isura ya kabiri ni imbaraga nyabuzima cyangwa la force de vivre ou capacité de résilience mu Gifaransa. Isura ya gatatu ni urugwiro cyangwa se non-exclusion mu Gifaransa cyangwa se l'exclusion de l'exclusion. Aha nanone ndifuza ko wasobanura buri sura muri aya tatu aranga amaboko mahire, kuko warekera aha ntabwo umuntu yakumva isano afitanye na bwa buntu twavugaga. Ihumure. Umuntu utuwe n'amaboko mahire yumva atekanye mu buzima, ntapfe kujabukwa n'imitima kabone no mu bihe bikomeye. Uwo mutekano we ntawukesha ibyo atunze cyangwa se ububasha afite cyangwa se amashuri yize cyangwa se agaciro afite. Kuko biramutse ari uko bimeze, iryo humure ryaba ari ry'akanya gato kuko ntawuyobowe ku iby'isi bihita. Ihumure ry'umunyamaboko mahire arikesha icyizere gikomeye afitiye ubuzima. Muti rero icyo cyizere cyagikomorahe? Icyo cyizere gituruka ku kuba yaramenye Imana n'ubumwe budacika afitanye nayo. Tuvuga ko turi abana b'Imana kandi koko nibyo. Ko turemye mu ishusho ryayo no mu misusire yayo kandi nabyo ni ihame. Murami twe tunongeraho ko buri muntu ari ukwigaragaza kwihariye kw'Imana itagaragara. Bityo Imana natwe turi umwe kandi ubwo bumwe ntibucika. Niba rero twunze ubumwe buhoraho n'Imana kandi Imana ikaba nyuri ubuzima buhoraho n'isoko y'ibiriho byose, ubwoba bwo gutindahara butuma abantu bamwe bikubira ibintu ntibatinye no kubitambira abantu, kimwe n'ubwoba bwo gupfa butuma rimwe na rimwe abantu bashoza intambara z'urudaca cyangwa bakagira ubwoba bwo kurengera ubuzima mu bihe bikomeye nta shingiro bifite. Kuko ibintu biriho usibye umururumba utuma bamwe babyikubira kandi n'ubuzima nta herezo bugira. Ubanza ariyo mpamvu yatumaga Yesu avuga ko uwemeye kubuhara ari uburonga. Urwo ni rwo rutare ihumure ryubakiyeho. Turi umwe n'Imana, nta n'icyadutandukanya. Ibyayo ni ibyacu, ntidupfa duhinduka ukundi. Hari n'abagereranya umuntu upfuye n'umuntu ufashe ubwato agasiga abo babanaga baririra ku nkombe ahagurukiyeho, nyamara ku nkombe ari bwururukireho ibyishimo ari byose byo kumwakira. Umuntu wifitemo iyo myumvire n'imyemerere agira ihumure rituma ahagarara bwuma kabone no mu bihe bikomeye. Abantu bose bagiye bahorwa Imana muri iyi si, ari abavugwa ari n'abatavugwa, bose ni iri humure ryabakomezaga. Muri make, ihumure mu buzima ritangwa no kumenya Imana no kwibuka abo turi bo nyirizina, ni ukuvuga abana b'Imana bunze ubumwe nayo. Imbaraga zo kubaho ni ubushobozi bwo kuryoherwa n'ubuzima mu gihe urimo n'ahuri. Ibyo rero kugira ngo bishoboke bisaba guhora wipakurura uburemere bw'ibyahise, ukirinda guhagama mu mateka y'ibyo waciyemo, ukabikuramo isomo ukarisigarana ariko ubuzima bwo bugakomeza.
bisaba nanone kudahagarika umutima n'ibya none cyangwa n'iby'ejo hazaza, ukamenya kwakira ibibaye nk'aho ari byo wari guhitamo, amahitamo yaje. Niyo nzira y'amahoro. Imbaraga zo kubaho zivubuka muri rya humure twavugaga, zikarinda umuntu kwiheba, kurekera, kuvuma umunsi yavutseho cyangwa se kubareka nirire n'inywera ubundi nipfire. Imbaraga zo kubaho zituma umuntu adaheranwa n'ibibi bimubayeho, ahubwo bikamubera intandaro yo kwirema bundi bushya no kurema bishya bizima mu nyungu za twese. Imbaraga zo kubaho kandi nizo zituma zifite ab'intwari itabara igihe abandi bahunga. Urugwiro. Kugira urugwiro ni ukugira ineza isanganiza bose ubuzima. Ukuguyeho wese akagwa hashashe. Ukugannye ashonje cyangwa afite inyota ukamuramira. Uremerewe n'ibibazo ukamutega amatwi. Kuko burya urugwiro mbere na mbere ni ukumenya gutega amatwi utarambirwa, ugahukugana urubuga rwo kwinegura no kuvuga ibimubabaje adatinya kumunegura cyangwa se umucira urubanza. Urugwiro ntawe rusubiza inyuma kandi rwakira bose ntacyo rubaca. Umuntu ugira urugwiro ni we ushobora kurengera ubuzima bwa bose mu bihe bikomeye, atari ubwabe gusa. Urugwiro rushingira ku ihame ridakuka ry'uko twese turi umwe, kw'ibidutandukanya ari baringa. Ngwaya amasura remezo y'amaboko mahiri akorana nk'inyabutatu yuzuye. Ihumure ribyara imbaraga zo kubaho, imbaraga zo kubaho zigatera urugwiro, urugwiro rugasasira ihumure, ubyifitemo akagaragaza ubuntu ahanyuze hose. Abantu barangwa nabo ku mahire bazaba bamaze kugwira, igihugu kizarangwa no kubungabunga ubuzima, kurwanya akarengane, ivangura ndetse n'ibindi bitekerezo bisenye. U Rwanda kandi ngo ruzarangwa n'amahoro, rugira n'ubukungu butajegajega, kuko rutuye bazaba ari bazima mu mubiri, mu bwenge, mu mutima ndetse na roho. Mu Rwanda dukeneye ko abanyamaboko mahire bagwira. Dukeneye ko abantu bakunda ubuzima, batanga ubuzima, babungabunga ubuzima kandi bakanaburinda babupfusha ubusaba babenshi. Mu Rwanda dukeneye ko abantu banga karengane baba benshi. Kandi rero birazwi ko karengane kimitswe muri iki gihugu imyaka myinshi. Mu Rwanda dukeneye ko abantu bashyira imbere ubumwe mu bunyurane baba benshi. Abantu bumva ko ikitwa ivangura cyose ndetse n'ibitekerezo byose bitandukanya abantu bikabacamo ibice binyuranye n'amahame shingiro agenga ubuzima. Kandi rero birazwi ko muri iki gihugu ibitekerezo nk'ibyo bikigaragara mu ngeri zinyuranye z'abantu, nibyo twita ingengabitekerezo ya genocide. Mu Rwanda dukeneye ko umubare w'abantu badacibwa intege n'amateka yacu, ahubwo bahagurukiye kubaka ibihe bishya bagwira. Mu Rwanda kandi dukeneye ko abantu bakanguka bakamenya bari bo nyirizina, bakareka kwiyitiranya n'ibihu by'amoko bambitswe n'amateka. Muri make, u Rwanda rukeneye abanyamaboko mahire buzuye ihumure, agasani cyangwa imbaraga zo kubaho ndetse n'urugwiro ruzira guhera. Uko umubare w'abo bantu uzagenda ugwira, niko n'u Rwanda ruzarushaho kuba igihugu cyubaka amahoro, igihugu cyubaha imibiri, imitima, ubwenge na roho by'abagituye. Kandi rero iyo imibiri y'abanyagihugu ivumera, nibwo hubaka ubukungu bukomeye. Iyo imitima y'abanyagihugu iri mu gitereko, niho umubano uzira amakara zishoboka ndetse n'imiyoborere myiza. Iyo ubwenge bw'abanyagihugu ari buzima, niho bubasha guhanga bishya bizima mu nyungu za twese. Iyo roho z'abanyagihugu ari nzima, niho igihugu kibasha guhumeka ituze no kwimika ubumwe budacika. Ngiyi impamvu ituma inyigisho zikangurira abantu kwigiramo amaboko mahire ari ngombwa mu gihugu cyacu. Gusa ariko nanone umuntu umaze kumva ibyiza bikomoka ku maboko mahire, ntiyabura kwibaza n'uburyo umuntu yayageraho. Amaboko mahire ntabwo ari umwihariko w'abantu b'ibihangange gusa. Umuntu wese ashobora kuyigiramo, usibye ko ari nayo ntego y'ubuzima. Kwibuka ko wowe n'isoko y'ubuzima muri umwe, bityo ko nta wabukuvutsa ngo bikunde, bitanga ihumure, kuko burya ngo uhagarikiwe n'ingwaravomo. Kwimenya no kwikunda, ukiyitaho wubahiriza amategeko agenga ubuzima bw'umubiri wawe,
ubuzima bw'umutima wawe, ubuzima bw'ubwenge bwawe n'ubuzima bwa roho yawe bitanga imbaraga zo kubaho. Ayo mategeko twakunze kuyagarukaho mu biganiro byacu, kandi n'uwakenera kuyamenya yatugana. Kwibuka ko wowe n'abandi muri umwe, kandi ko icyo wifuza ko abandi bagukorera ugomba kukibabanza, n'icyo utifuza ko bagukorera ukakibarinda, bitanga imbaraga zitsinda urwango, bikabyara urukundo rukunda mbere, ari rwo murami twita urugwiro. Mu by'ukuri icyo twita urukundo rukunda mbere ni rwa rundi rukunda n'umwanzi, mbese ntirunyuranye na rumwe Yesu yigishaga. Uretse uburyo mumaze kumva bwo kugera ku maboko mahire, ngo murami bafite n'ubundi buryo bufasha umuntu kwigira amizi imbaraga. Iyi ni imyitozo bita mpingagasani. Iyi myitozo ngo ifasha umubiri, umutima, ubwenge na roho by'uyikora kuba bizima. Usibye iyo nzira maze guharura, murami tugira n'undi mwihariko mu kwitoza kwigiramo amaboko mahire. Uwo mwihariko ni urwuzuzanye rw'imyitozo ntangambaraga twita mpingagasani. Iyo myitozo ifasha umubiri kunoga no kuruhuka, igafasha umutima gusubira mu gitereko, igafasha ubwenge guhumuka no kwipakurura ibyo twita ibitekerezo n'ibitekerano njyarupfu birimo n'ingengabitekerezo ya jenoside, igatuma umuntu abasha kubona anumva ubumwe bw'ibiriho ku buryo icyitwa ivangura cyose kimucikamo. Iyo myitozo rero nayo iri mu byo tugerageza gutoza amatsinda dukorana mu rugendo rwo kwimakaza umuco w'amahoro no kubaka ubumwe n'ubwiyunge birambye mu Banyarwanda. Nshimire wowe wese ubanye natwe. Nshimire kandi na Bizimana Jean Baptiste, umuhuzabikorwa wa AMI, wabasobanuriraga akamaro k'ubuntu mu bihe bikomeye. Nizere ko namwe ubuntu buzajya bubaranga, kuko twabonye ko buri wese abwifitemo, kandi ko igihe cyo kubugaragaza ari buri munsi, atari gusa muri ibyo bihe twumva ko bikomeye gusa. Aha niho dusoreje ikiganiro ubuntu cya none. Njye wateguriye nkanabagezaho ikiganiro ubuntu mwumvaga, ndi Kalisa Evariste. Ntushobora kwiyambura ubumuntu. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent AMI. Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo.